You think say you dey wise? You are a mumu man. Umugore mwiza cyane yagiye kwivuza kwa muganga w'indwara z'abagore, uzwi mu ndimi z'amahanga nk'umugynécologue. Ubusanzwe abaganga nk'aba bazwiho kudakubagana, ariko uyu we byaranze pe. Nuko umugore akinjira, muganga amusaba gukuramo imyenda, undi ayikuramo. Muganga amukora ku ibere, aramubaza ati: "Ndi gukora iki?" Umugore ati: "Uri kureba niba nta kanseri mfite mu ibere." Muganga akomeza kumukora ku mubiri hose, amubaza ngo: "Ndi gukora iki?" Ari nako nyamugore amusubiza. Kera kabaye, sinzi uko yamwegereye, atangira kumusambanya. Bigeze aho aramubaza ati: "Ndi gukora iki?" Umugore ati: "Uri kwandura imitezi, kuko ariyo naje kwivuza." Pasitoro ari kubwiriza ati: "Inzoga ni mbi, nshoboye kubona izo ku isi zose nazimena mu mugezi." Urusengero rwose hamwe ruti: "Amen." Arongera ati: "Mbonye divayi zose, arizo vin, nazimena mu mugezi." Urusengero rwose ngo: "Amen." Arakomeza ati: "Mbonye G&B zose na wisiki zo ku isi zose nazimena mu mugezi." Abari mu rusengero bose cyane bati: "Amen." Arangije kubwiriza, umudiyakoni arahaguruka ati: "Kugira ngo dusoze icyigisho cyacu cy'uyu munsi, duhaguruke turirimbe indirimbo ya 127 mu zihimbaza Imana." Maze aratera ati: "Tuzanywa twese ku mugezi." Urusengero rwose ruti: "Hareruya." Burya rero ntuzigere na rimwe wumva ko ukomeye, kuko buri gihe hari uzaba yumva akomeye kukurusha. Rimwe rero mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe hakugereye umuntu, atangira kwivuga ko ari igihangange gikomeye. Agezeyo nta kuzuyaza, ahita yivuga vuba na vuba ati: "Ndi Obama." Muganga ati: "Ninde se wabikubwiye?" Undi ati: "Ni Imana." Undi murwayi wari hafi aho ati: "Reka reka, wimbeshyera, ntacyo nakubwiye." Bishatse kuvuga ko we yumvaga ari Imana. Babyumvise ko ari mu bitaro bivura abarwayi bo mu mutwe. Umukobwa yatwaye inda itateguwe, ese abimenye ararakara, amutegeka kujya kumwereka uwayimuteye. Baragenda bamugeraho, ariko umusaza yakunje isura bihambaye. Umusaza ati: "Niko sha, ni weho wantereye umwana inda?" Umusore ati: "Ni njye muzehe, ariko reka mbanze nanakuzimanire." Umusaza ati: "Kazimanirwe n'abazimu, nta soni?" Umuhungu abamuciye mu ijambo ati: "Tuza musaza, inda sinayihakanye, ni njye wayimuteye. Nabyara umuhungu nzaguha coaster 2 na miliyoni 5, zizakubera igishoro mu bucuruzi, kuko umukobwa wawe yambwiye ko kuri banki bakwimye inguzanyo. Rero reka guhangayika, ikitabuze hano ni amafaranga. Nabyara umukobwa, kuko nkeneye agakobwa cyane, two nzaguha supermarket, rya dukaguriro rinini, nguhe ikibanza kiri mu Bugesera n'isambu nini iri Rwamagana." Umukobwa aba yitereye hejuru ati: "Hanyuma se inda iramutse ivuyemo byagenda bite?" Umusaza ati: "Ceceka agakobwa we, nivamo azagutera indi, urazana iby'imiteto mu mafaranga."